Ikaze, ikaze kuri Rubavu Band Sale. Mukomere cyane, mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose. Tubifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana, kandi tubifurije kugira inzu n'ibibanza. Iyi nzu nziza cyane muri kureba ku mashusho ni kadasiteri nziza iri mu kibanza kinini, metero 20 kuri 25, ubwo ni ubuso bwa 500. Ni nziza, ifite igisenge cyiza, yubakishije amatafari ahiye imbere n'inyuma, kandi ni inzu ya vuba. Inzu rero iherereye mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Gisenyi, aho bita, urabona ku muhanda ujya ku Karundo, hari n'undi muhanda umanuka ujya kuri Petite. Mbese ni hafi yo ku Karundo, hafi y'urusengero rwa ADEPR rwitwa Lebanon. Iherereye mu murenge wa Gisenyi rero, hafi y'urwo rusengero rwitwa Lebanon, ku muhanda wa kaburimbo. Ni hafi yaho, ntabwo ikora kuri kaburimbo, ariko ni hafi y'umuhanda wa kaburimbo uva mu Byahi werekeza ku Karundo, aho ngaho rwose. Iyi nzu nziza cyane nk'uko mubibona ku mashusho ifite ibyumba bine, salon, salle à manger, cuisine, ikagira na toilette eshatu mu nzu. Iri mu kibanza kinini, parikingi ihagije y'imodoka enye, ikagira akajardin. Irakomeye rero, urabona harimo plafond nziza ya gypsum. Ni inzu nziza. Inzu ntigucike kuri miliyoni 58, miliyoni 58 z'abanyarwanda. Urumva ko ari amafaranga make cyane ugereranije n'uko iyi nzu yubatse n'ikibanza irimo. Wowe ushaka kwiturira rwose cyangwa ukaba wayikodesha, na miliyoni 58 z'amanyarwanda ni amafaranga make cyane kuri iyi nzu. Iyi nzu ntigucike rero. Duhamagare kuri Rubavu Buy and Sell kuri izo nimero zacu, 0783303527. Urabona ko muri salon imeze neza cyane, ifite plafond nziza na salle à manger, ifite n'igikoni cyo mu nzu, imiryango ni ribuyu, urabibona. Kandi nk'uko nabivuze, yubakishije amatafari ahiye yose yose. Iyi nzu rero kuri ayo mafaranga tubabwiye, ntucikanwe batayigutanga, kuko ni imari kandi ni inzu nziza. Miliyoni 55 na 58 z'amanyarwanda ni amafaranga make. Urabona aho ni mu gikari, ifite ikigega cy'amazi kinini cyane, ifite ahantu hisanzuye. Ni inzu nziza cyane, ni inzu kandi ya vuba, yubatswe vuba, itaramara imyaka myinshi. Urabona ko no mu gikari hameze neza, ifite n'ibaraza, ifite n'indi nzu irimo ibikoni byo hanze n'izindi nzu stock zo hanze, umwanya munini wo kwanikaho imyenda. Ni inzu isobanutse kandi iri mu kibanza kinini. Duhamagara rero Rubavu Buy and Sell, ubundi tugeze kuri iyi nzu uyishyure miliyoni 58 z'amanyarwanda. Ushyize mu madolari ni amafaranga make cyane, uhita ubona ko iyi nzu ihendutse cyane. Iyi nzu irahendutse. Mutugane nawe ushaka inzu, ushaka ikibanza, ushaka n'ibikora ku mazi, ushaka ikibanza wakubakamo hoteli cyiza cyane, turabifite. Ushaka ahantu twakurangira ikibanza ukaba witegeye ikiyaga cya Kivu, naho turahafite. Dufite n'andi mazu rwose menshi n'ibibanza. Mutugane Rubavu Buy and Sell. Kandi nawe udukurikiye bwa mbere cyangwa utugezeho bwa mbere, ukore subscribe kuri iyi channel Rubavu Buy and Sell.